Ah oui. Ni. Non, non. Tu voulais mourir week-end, tu m'as dit que Kobyari hatari ku mihanda yacu. Nizere ko weekend yagenze neza ko bitagendekiye neza namwe. Mukomeje kwihangana kuko niko ubuzima. Bumer nibikiriro biri kuri no mihanda yacu. Reka ndeke gutinda mbibutsa ko no. Twatuje kubabwira ibyari biri ku mihanda yacu muri weekend yose ndetse n'uyu munsi by'umwihariko. Tuba dutangiye w'icyumweru. Muri iki cyumweru kwagize gutya tubona inkuru nziza. Uyu mubona yitwa Teta Gisa Rwigema, n'umukobwa wa Late Major General Fred Gisa Rwigema wagize uruhare mu gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda. Uyu wundi mubona bari kumwe yitwa Marvin Manzi, bakoze ubukwe bw'agatangaza, dore ko ngo ari n'inshuti ye kuva mu bwana, aho ngo bamenyanye. I met Teta in 2003. We were little kids, like 12 years old. I'm convinced that I was in love with Teta before I knew what that was. I just really liked this girl, and I've ended up marrying her, so that's really nice. Urumva n'imyaka 18 bombi baziranye. Gusaba no gukwa byabaye kuwa gatanu tariki ya gatanu Ugushyingo 2021, hanyuma kuwa gatandatu tariki ya gatandatu Ugushyingo 2021 bakora ibirori bikomeye, bakiriyemo imiryango yombi ndetse n'inshuti zabo, ndetse n'ubukwe bwitabiriwe n'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, wanashimishijwe cyane n'ubukwe bwa Teta Gisa. Marvin Manzi ni umuhungu wa Louis Kamanzi washinze Radio Flash FM iri muzikomeye mu gihugu. Marvin kandi ni inzobere mu ikoranabuhanga mu bijyanye na software development, ndetse muri uyu mwaka wa 2021 aherutse gukora application yise Momodi, akaba ari code ya mobile money ikoreshwa muri telefone za iPhone mu kwirinda guhererekanya amafaranga mu ntoki. Unyarukiye ku rubuga rwa LinkedIn rwa Teta Gisa, bigaragara ko ari umuyobozi mukuru wa Afurika yunze ubumwe muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane y'u Rwanda, dore ko ari umwanya amazeho imyaka 3 kuva mu mwaka 2018. Muri iyi weekend kandi tuvuye kuri iyi couple twabonye aba bari, tubona Kate Bashabe muri ubu buryo. Ndetse anagaragara gutya. Turibaza tuti ese uko gusa neza yaranyarukiye mu bihe birori. Ibirori yaragiyemo ni ibi ngibi. Bamwita Bagwire Keza Joanna ni umunyamakuru kazi kuri Kiss FM, ndetse yabaye na Nyampinga w'umurage mu 2015. Yasabwe aranakobwa na Michael ni mu birori byabaye kuri iki cyumweru tariki ya 7 Ugushyingo 2021. Ni birori kabisa byari binogeye ijisho. Iyi weekend kandi isize udushya twinshi. Ntago nibanda ku bitaramo kuko mwagiye mubibona cyane, ahubwo ngiye kwibanda kudushya kwagaragaye. Reka duhere ku munsi wo kuwa gatanu muri Movember Fest yabereye muri Canal Olympia. Tugeze kujya mu gitaramo cya Adekunle Gold, Kenny Soul, Gabiro Guitar, tubonyemo iyi kupi. Baby, don't kill my vibe.
Ange Kagame na Bertrand Ndengengo bari mu bitabiriye iki gitaramo. Dusubije amaso inyuma abantu koko bari bakumbuye ibitaramo. Muri buku yavuga ati urumogi rwarabuze nta kanyanga nta rumogi iyo ntabwo twamukigikira. Ibyaje kubera muri Olympia rero dore ngubusinzi bamwe baragwirirana abandi baragarura nkuko mubibona yo nuko ubwo umunsi urangiye gutyo dore ko ngo byaje kurangira bitanameze neza hari ukuntu ibyuma byaje gutenguha Adekun Gold ubona ko nubwo yari yishimye ariko atishimye nkuko yabyifuzaga. Reka tuva muri Suede aho bakwitira Burna Boy yaherekejwe n'umubyeyi we akagaragara abyinuku. Uwo ni mama Burna Boy. Reka tuze mu gitaramo cyo kwizihiza imyaka 10 amaze mu muziki wo bakwitira Bruce Melody. Nibikiro byabereye muri Arena Bruce Melody ewa igitaramo cye cyaritabiriwe kandi n'ibyamamare bitandukanye yewe benshi baranirekura barabyina. Ibyo byamamare byirekuye bikabyina harimo abangaba ibi byo byanarenza Andrea bamubajije bukebwe ngo wabibonye ute aravuga ati inyo binyo yazibonaga ndere inyo inyo ari kukubwira inyo kari kinyo akaranika inyo yagwawe reka nkubwire sibyo hagata muribuka maji avuguka ndi proud yo kuba Bruce Melody asinye contract amafaranga angana kuriya twaratangiriye kuri ze ari njye wabigizemo uruhare none abanyamakuru bakaza kumbaza ngo kuki bamananye na Melody. Bagize gutya Melody atangiye avuga ngo nakoranye n'abaraperi benshi buragaragara umuntu wanjye katarimo se bamubona n'agafitemo ayo mashuri mudusaba akimara kugira utya baramuhamagaye ku rubyiniro akihagera amaji akubita ijambo rya mbere irya kabiri.
Rix yazibagiwe ubundi agahita atangira kuvuga ati gusa birangira Melody avuze ngo urabizi amatwi twakoranye ibintu byinshi cyane mu mume amashiko yaje hano nashaka ko mubona akabagaragariza ko uyu muziki Nanone kandi Melody yanze kuripfana avuga ngo jewe nakuze ndumva na Riderman yeje naga ndumva na wowe cyane reka genda reka genda n'amashore na genzi mbuka mwenye jemu none muri muri munsi duhagaze imbere yanyu jewe nawe ibi dusibye ndanje ibi dusibye iki urakuga tangaza ndavuga iki tangaza no kwema ni byinshi byari muri arena bibutsa ngo ni no no reka tuhite tubivaho twigarukiriye kuri bano bagabo basetsa benshi bagashimisha benshi bagize gutya kuwa gatanu bageze i Kigali ubona ko babyishimiye hanyuma banitabiriye igitaramo Andre yagaragara ameze uku Andre we yagandaye kubera yabyinye ananiwe ese cyane n'ubyimvi mbyura bibona utayago wari umunaniro yago agipostinga ifoto bari kumwe na Bruce Melody Anita Pendo aravuga ati ariko se yago n'ukuri pe warakoze none hasigaye reka apu bitahi avuga ndere ya Peter na Paul rwose i Kigali natwigiye kudusaza Jarik nawe aka kantu yashyizemo sikari sawa rera ati ndagushyigikiye rwose aba basore yago ko ashaka kubagira inzererezi ubuse wa mungane w'uyu musore mwijuru bizagenda gute yago nuramukugeze ni karibu mu rubanza angaho uri mwijuru tuceka ya very know my people out there yari mukomi ya good bad boy shata kula believe ibyo ntabwo twabishyigikira wihaye n'ijambo angaho uvuga ari uko tuguhaye ijambo tangira uvuga amazina yawe izina yago ni ya na a na ga na o iryo zina ntabwo ryakwinjira mu ijuru Je suis Nyarwaya Innocent. Ukiri mwisi wakoze ibyaha byinshi. Ntabwo bisekeje. Wakunze amafaranga cyane. Ntabwo njye nshimishwa no kuba umuntu yampa amafaranga. Nayo sinayanga. Cyo cyo birahagije. Kuko amafaranga ni nk'amazi ku rurabo. Ibyo ntabwo tubyemeranywaho. Niba utemeranya nanjye, ufite uwo wemeranya nawe. Mbibutsa ngo ni no amazina yanjye ni Hirwa Redemptus reka nkomeze mbifurize kuryoherwa n'ibiganiro bya Yago TV show ubundi naho ku munsi wejo.